Uraho egerayo ushaka. Umugore waboneje urubyaro, dore da, dore sha, dore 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 dore. Yego ye, ubwo muvuze ngo mu rugo mfite abagore bangahe? Batatu, umwe, ariko abagore batarabyara. Rwose. Mumbwire umuntu wahongoye iyi nka. Mana yanjye, mana yanjye, umva, musohoke hano mumbwire umuntu wamennye iyi nkono, musohoke. None hari amamba naza, mana yanjye, ubu noneho ndakora iki? Si amakuru kuvuga nabi. Muze mumbwire umuntu wamennye iyi nkono. Inkuru ryamenekeye. Ubu nk'aka kungo koko mwakamennye gute? Izi ryamenekeye. Yamenetse ryari se? Igihe imvura yagwaga umuntu w'umugore ahantu hejuru inzu z'imikobwa. Ese yarabibonye? Ntabwo mbizi. None harandi, ubu se ko nari ngiye gutekamo za nyama, ko akunda inyama zo muri aka kantu koko, ubu se ndaziteka? Nonse twe twakamereye. None haranyica, aranyica. Nyine umusobanurire nose ko ari ikirongo cy'ahantu hantu. Igihe imvura yagwaga. Hewe, ntundi se aranyica avuye he ko mbona atanataha, wagira ngo yarapfuye. Sindima katukugaruka. Wamubwiye we yakubwiye we yagiye. Mbese nitumuherukira rimwe cyagiye ajya mu kabari yari yagaruka. Dusanze papa yari inyuma kubera kandi ubu. Mbese ni ukubera ngiye gute bana? Twese aho tujya yari aho kwiteza ishuri. Iminsi itatu yose Murabigaruye koko ataragaruka. nanone. Tutavuga ko iminsi itatu yose yari ari inyuma. Tsundi ubu turamenya tumushakira he none? Ubu ko ahantu hose twahahize kuri buriya bubari hose tugahiga, ubu turamenya tumushakira. Sindi ntabwo yakubwiye yagiye. Mbese ntitwari twicaranye ntiyatubwiye ko agiye mu kabari? Aho nawe yakubwiye muryamye. Ko twasanga papa yari inyuma. Ewe, nta handi yaba yaragiye hatari mu kabari. Mu kabari se akajya kurarayo iminsi itatu yose. Hari inyoni uhari se. Epima cyazayenga nanjye nyimaremo, kandi nta n'urubete zinzasigamo, kandi nzabukuri. Muraho rero, mukomere mukomere, amakuru yanyu? Meze neza. Ko umeze ute? Reka nyuma yo kuca mu rugo musigaye Ko umeze ute? Yagerageza nibura. Umugore waboneje urubyaro, dore da, dore sha, dore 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 dore. Yego ye, ubwo muvuze ngo mu rugo mfite abagore bangahe? Batatu, umwe, ariko abagore batarabyara. Rwose. Mumbwire umuntu wahongoye iyi nka. Iyi nkono narazwe na sogokuruza, mumbwire umuntu wayigize akayikora ibi bintu. Iyo nkono yamenwe nande sha? Ni ikirongo cyayubiye. Yewe, uri kureba nabi. Ikirongo cyaraguye kimena urugara rwose kirarurangiza kuriya nshonosho, wagira ngo ni imbeba yayijyagaho. Erega ntabwo cyamenetse, uri kureba nabi. Ukuri kw'Imana uhungahunga. Jya kuryama. Uranyamisha wowe, usanga unyamisha. Ko umeze Burya Utagwa. burya unyamisha wowe. Mbere mbwira igihe kuva ryari wowe umbwira ngo haguruka, jyaguruka. ute? Ko umeze neza? Haguruka manani yicarira. Maze rero kandi oh. Ni ukuri kw'Imana buriya rero ari ukuntu ubona umuntu akoze ikintu aho ari wenda ukagira ngo aho ari wenda ni ukubanga umuryango cyangwa se ni ukuba ikibazo mu muryango, sibyo? Ku izina ry'Imana. Umunsi warekeye aho kubaza. Dore Izina n'izo ry'Imana, wahuye ibintu wankoreye ntabwo ari ibintu byo kwihanganira. Inzoga noneho, mana yawe. Usanzwe umbaza ahantu mbahuye turabana. Ibintu nyoka atambajije ubimaze ute wowe? Se washubije abana neza? Aba ntabwo bakiri abana, baba baboneye urubyaro se, aba ni abana. Gusa papa yarashatse kuvuga ngo turabona. Muri abana baboneza urubyaro se batarabyara se? Ariko ku izina ry'Imana ni uko ntagara ukundi wowe utaraba umugore ngo ujye ugenda hano kwibarabara urukundo abantu bose bakubona, ibaze kujya gusoma ku nzoga ya Filipo akambwira ngo. Akambwira ngo negereye, ngo nananiwe, ngo narabyaye, ngo kurera birananiye. Ibaze niba bintu hari uwo babibwiye ku izina ry'Imana. Ese noneho ndakubwira. Hari wenda n'uko umuntu ukize ngo aravuze ukagira ngo hari wenda. Ese ni inzoga wanyweye gusa cyangwa hari ibindi wavanze? Kiraharamuze wa mugore we, kiraharamuze. Abana bawe niwe uri kwita abagore koko? Madamu mani, kirahara ku rusenge kandi. Si ko turi abagore? Mutabaho. Ese waradushyingiye? Kwanza mujye mu nzu ngo mbanze nganire na nyoko. Ibi bintu ntabwo ngomba kubigana na nyoko muri kumwe. Mujye no mu nzu, mujye mu nzu mwabyana mwe, cyangwa mbanze mba. Kose utankubitira abana. Wenda nagize gutya, wenda ngupfa agasoni mukura mu bandi bakobwa wari waraheze iwanyu, ariko ku izina ry'Imana ugiye kuboneza abantu ku musozi, uneje abantu ku musozi urawunyenyesheje, abantu baranyusa, abantu baranyusa. Ariko se wakihanganye ko tutabisize? Kandi wenda ukunda ku izina ry'Imana, urukumva? Ariko si ibi Ko nagwaga inzoga yanjye nkataha nkaryama, ntumenya ko nanayinywe, ariko kugeza aho isize ndareka mu gasozi, abantu bose bakamenya ngo ngewe jamaza nawe nayimaze. Imana yanjye koko, ndakunda. Niba bintu wabikoze watekereje ukangana, ibaze kwinjira mu bandi bagabo bakimona bose bagahita batangira gucira hasi, dore ka kagabo n'ubutasinze agatangira gusimbira kubera wowe. Gusa nicyo kiri gutuma umera gutya. Reka nkubwire, ibi bintu yaba ari njye wabikoze, ukajya mu kimina hariya cyangwa ukajya mu muryango remezo, ukumva abantu bari kuvuga nk'uko bari kumvuga, we nubwo bari gutaruguta wita muri kiryango, ikakujyana ikakujyana muri Nyabarongo, Nyabarongo nayo ikazakujyana mu Kagera. Ngarekera kunywa basi. Wareka. Ese ubizi inzoga ntiziza? Wareka, uyu niwe mwana, uyu niwe mugore nsigaranye, mbwira ibyo nshaka akanywa, urukumva? Ibyo bintu ujye wicara ubyibuke. None se ugiye Wicara he? Ubyibuke, ubishyire mu mutwe wawe, uvuga ati: "Byibura umugabo wanjye namuteje umusaraba, bamuteze umuzerero." Mana yanjye, noneho ndaza gukora iki? Aha. Urukumva? Ibintu byose nakora ntabwo ari bike, urukumva? Ibi ni ikira. Mama, papa agiye he? Ese ugiye hehe? Waje ukajya kurya? Nakubwiye ngo njyewe mfite urugendo rwa kure kandi ngomba kurukora. Bana, muze mumfashe. Se ugiye? Ndekura noneho. Waza ujya kuryama. Njye nigiriye kunyara, ndaje, ndaje, ndaje. Uza kunyarujyana n'agacu. Mwaka iryo kote ryawe nimba ugiye kunyara. Oya, ikote ryo ryihurije mu gikari, ahantu njya kunyara hari imbeho nyinshi, ntabwo ntabwo ari amahoro. Se wafashe ukajya Mama, kuryama. kuri gutyo wamenya papa agiye. Usanzwe umerekeza kunyara, subirayo. Ewa, so mwihorera n'ubundi se kagabwa agenda akagaruka. Uri kuvuga ngo wishyigara. Yewe, ntacyo mvuze. Nyuma yo kunyangaza ku gasozi, uri kuvuga ngo, kandi reka nkubwire, ibi bintu Imana izabikwishyura. Wafashe ukajya kuryama. Yamire umuhogo. Isa dore nanone nawe uhari. Ahubwo se wagiye ukareba murumuna wawe, ugafata umuhoro, nawe agafata akavuni ukabikuza amazi, njya kureba n'udukwi, dore nk'iyo umuntu atateka yashyushya amazi. Amazi yo gukoresha. Mwana, mugende murasanga nabonye ibyo guteka. Yewe sa, mugire vuba. Wa muhoro uri he? Ariko se ubu uyu mugabo ari he koko? Mama, turagiye usanga wavuye guhaha. Nyamwihute, murasanga nabikoze. Nawe kandi ntiwongeye kuzana inkwi mbisi, uzane izumye. Ndazana Dore n'udukomeye. ibikwi birunze hariya, nta na rumwe ruriho rwumye. Ushakishe ukundi. N'udukomeye. Eee, sawa. Usanga bavuye guhaha. Cyane. Ndahaha se mwabana mwe, ndahahisha. Nibyo. Ndodomani nibyo. Nose ubu ari he? Fata inkweto. Tujye kureba muri iriya shyamba. Genda. Nose urahagarara aho ngaho bigenda bite?